Yego, Dama ukomoka, ufite inkomoko mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango, ariko ubu ubarizwa muri diaspora kubera abantu benshi bahunga mu Rwanda kubera imisoro ikabije, badashobora kwigondagondera ngo bagire icyo basagura ku byo bakora byose, yaba amaserivisi cyangwa ibicuruzwa, bituma babona uko bagenda bagira ubwonko bubibafashamo kugenda baragenda, ariko abatabugira baguma aha bakihangana, bagakomeza bakavuruganya ikimasa, bakavuruganyiriza no mu kiva ku mbyeyi, ubwo ni ukuvuga bikabacyanga. Niyo mpamvu wumva ngo abantu benshi byarabacyanze mu Rwanda, ngo benshi bafite ibibazo byo gucyanganyikirwa ibintu byinshi cyane, ngo kubera guhungetwa cyane cyane, ugasanga abantu benshi bataye umutwe, byose byarabananiye, byarabacyanze, ibyo bakora, uko babaho, uko barya, uko barihirira abantu, uko nabo bakwiga, uko bakodesha amazu, uko bashakisha amazu y'ubukode bw'ubutaka, bw'amazu, bw'amapatante, bw'imisoro, bizinesi na ziriya, ubwoko bwinshi, aya mituweli, ay'ibishingwe, ay'umutekano wo ku gakoroboyi, bakwiba ibyawe wanayatanze ntibakwishyure ibyo wibwe, ni ukuvuga ni bibi cyane. Ibyo byose umuba w'impamvu niwo utuma umuntu afata icyemezo cyo kuva mu gihugu agahunga, akagishanga, akajya gukorera mu mahanga cyangwa kwishakishiriza ubundi buzima, agashabika ashingiye muri diaspora mu mahanga, ariko gakondo akayihunga, muri make bakamumenesha kubera baba batamwifuriza kugira icyo ageraho cyiza. Yego, mwe muri aho, Dama, muri hanze muri diaspora, ubwo uratubwira naho muherereye. Yego, ijambo ni iryanyu. Yego, perezida nyaperezida w'amahoro, nanjye ndi Damascene mba Mozambique. Yego, Mozambique, aho mumeze mute Damascene wanjye? Amakuru yanyu, duhe ishusho mbonera y'aho ngaho n'aha ngaha wavuye mu Rwanda n'aho muri Mozambique, ubuzima bwawe buhagaze bute, ugeze kuki, hari itandukanyirizo rihe? Yego. Mozambique mamaze imyaka Yego. 4. Imyaka 4. Nabanje gukora akazi k'ubwarimu mu karere ka Ruhango mu majyepfo. Mu Rwanda? Ya, ni naho mvuka. Yego. Mbona ikiguzi cy'ubuzima n'imibereho ntibivamo, ndabyihorera, ndavuga nshakisha ubundi buzima bw'ubucuruzi. Bwari buhenze cyane, burahenze mu Rwanda. Kuko nabonaga aho n'imisoro n'ubundi niyo narega kwigisha. Yego. Bitavamo n'ubundi byaba bya bindi, ariko hano biragenda, Imana iraturinze kandi turakomeye. Aho biragenda. Ndagukurikirana rero ku mbuga iyo uganira na n'abanyapolitike benshi, n'aba baba ba Ruda, baba abandi, bose turaganira nk'uko nawe ufashe mikoro zo kuri satelite za Ruda, ugafata ijambo ukarigeza ku bantu badukurikiye ku isi yose n'abandi baturage bose. Yego. Nizerwa Sylvain nawe tujya tuganira kuri WhatsApp. Ukuri ganza n'ukuri tsinda, uriya utsindagira ukuri mu Rwanda kubera kwahonyowe, ngo umunyakuri arahohoterwa, ukuri ntikuvugwa mu Rwanda, ngo ntigukenewe. Ba mukeba bacu ba FPR Inkotanyi bishe ukuri, bimakaza ikinyoma, barakimika, kiraganza, kirategeka, kirayobora, ku buryo ubu kubesha umuco, kubesha ufata ibendera no gutekinika. Wabyaye akana n'akuzukuru bita itekinika n'itekinikwa. Yego. Ndagukunda cyane, ndagukurikira rwose, uvuga ibintu bisobanutse kandi byiza, ndagufana. Subiramo. Nizerwa Sylvain nawe tujya tuganira kuri WhatsApp. Yego. Ndagukunda cyane, ndagukurikira rwose, uvuga ibintu bisobanutse kandi byiza, ndagufana. Murakoze cyane. Yego, muramfana cyane. Yego. Nanjye nzaba umuruda. Ugomba kuba umuruda vuba na bwangu aho ngaho Mozambique, ugahagara bwuma, ugahagara bumetarike. Ubwo ndaza kuguha kode y'uburuda yo kuri satelite za ruda. Yego, tubahaye ikaze muri ruda, amarembo aba akinguye ku buri muntu wese. Niyo mpamvu ruda iganje imbere mu gihugu no muri diaspora, hose hose irayoboye neza, kubera imikorere myiza kandi yihuse, kandi dukoresha ukuri, duharanira ukuri, twe tudatekinika nka ba mukeba bacu uko batekinika rubanda, bagatekinika n'igihugu, noneho bagatekinika n'abanyamahanga iyo baje. N'Imana. N'umutahura n'ibibazo, umunyamahanga agashirwa ku ibere uno munsi, ejo kumva ngo nawe bamuhemukiye. Yego. Nimubinyemerera nzabajya inyuma rwose. Turabikwemerera, twabaruda ntituwikakaza. Turemeye. Ngaga muri twe. Turabyemeye. Urakaza neza, ahubwo tubahaye ikaze kano kanya, kamubufate na kode zo kuri satelite za ruda. Paka paka. Mpaka mpaka. Turi kumwe kandi Imana igikomeza ibarinde. Sawa, iturinde, turindane twese hamwe mu Rwanda, East Africa na Afurika, Leta Zunze Ubumwe za Afurika kabiri, no ku isi yose. Birumvikana, Imana izatugendereho hafi na hafi, u Rwanda tuzarutengamaze rube rwiza cyane, rubere Abanyarwanda bose n'abaganarwanda n'abaturarwanda, ruzabe n'umurwa mukuru wa Afurika mu bihugu 55, imipaka yose tuzayikuremo, Afurika ihore nk'uko isubirane nk'uko yahoze kuva kare kose imipaka itaraza. Murabizi yashinzwe mu 1884 na 5, ubwo imipaka igenda ikatagurwa na ba mukerarugendo bisaranganya Afurika yacu nk'abigabanya keki, bityo rero Abanyafurika ntibabahaho haba, ahubwo yose barayisaranganya, byitwa ubukoroni bw'Abanyaburaya, buza bwuzuzanya n'ubukoroni bw'ingoma za cyami muri Afurika zari Ubucyakara kabutindi. Abenegihugu Abanyafurika, intambara z'urudacya z'Abanyafurika ziyongeramo izo ntambara z'Abavaburaya. Ewana, Abanyafurika baragorwa n'aya magingo, turacyari mu ngaruka zabyo. Kandi mbere y'uko Abanyaburayi bahagera, hari Abarabu nabo bari barakoranaga n'ingoma za cyami, abami n'abatware n'abaja n'abajakazi, batwara abantu bucyakara bunyago, bajya kubacuruza ku migabane Abarohwaga y'Uburayi na za batangira Amerika kujyanwa n'Uburayi n'Abarabu. hose isi mbese. Abanyafurika bari baragowe, Abanyarwanda ku bw'umwihariko. Ewana, baracyakajwe, baracyakazwa n'ayo magingo turacyacyakazwa, nyamara ntibyigeze bicika. Ubukoroni bwavuye muri abo banyamahanga b'Abarabu n'Abanyaburayi, ubukoroni bwasigaranywe n'ubundi nk'uko byahoze kuva kare kose, uko ingoma Karinga Nganji yacyakazaga abami n'abatware, na n'ubu abategetsi baracyacakaza rubanda. Ubucakara ntibwageze buva mu bategetsi bw'i Rwanda cyangwa Kuko barayizunguye Karinga, abana n'abuzukuru n'abuzukuruza. Birakaze. Abuzukuruza ba Niko Karinga. bimeze, niko bimeze, bibi cyane, bibi cyane cyane, bibi. Yego perezida, nyaperezida w'amahoro, nanjye ndi Damascene, mba Mozambique. Mozambique mamaze imyaka 4. Yego, muntu wanjye, yego. Tubahaye ikaze. Mzee wangu, mzee, komera. Dukomerane. Komera perezida wacu. Dukomerane cyane. None ko ntajya njya kuri social media kwigaragaza, umugabo wanjye arafunze mu Rwanda Baramushimuse, uratinya ko bamukona buka butama buhene, utinya ko bamugirira nabi, yego. Butungo. Muca bya bintu, reka da. Tekereza. Ngeze njya nigaragaza, ubona ko nkora bucece, ngapartaje amakuru, ni ibyo nyine, ariko Mbe. Ngeze njya nigaragaza, ubona ko nkora bucece, ngapartaje amakuru, ni ibyo nyine, ariko Mbega, mbega, mbega muntu wanjye, mbega. Mzee wangu, ibyanjye ni birebire ubu. Ndabyumva, ndabyumva. Komera, komera cyane, mwihangane, ibyo bizarangira, ikibazo kizakemuka, birumvikana.